Ndangabugi ni jyewe uba wakoroheye, kanze nkwereke. Ubushyano gusa. Yinganga ku buryo ndi bugukubita na. Ariko mwoka byanyu, icyakoze urabwira ku izina ry'Imana. Dore ngizi. Noneho Wongera warangira. unzanire. Noneho warangira iki se kandi? Hey, Jesus Christ of Nazareth. Uretse ko usohoka tugiye. Wese uramaze iki? Naho ngiye nigenda, ntabwo nakomeza kumva. Uri sérieux koko? Uragiye? Urumva se urwaye sida? Ngiye kumva ko naguma kumara nawe ngewe. Mwuka byanyu, uracitse koko? Uri sérieux? Ntagenda. Ase Ndagenda. Basi ugiye he? Ahubwo sigara. Usanze abagabo bawe se basi? Ndamaze, niba mbasanze ndamaze. Queen, ntabwo wagenda ngo nsigane sida ku izina ry'Imana. Ahubwo se Musige muri uru rugo ntabwo byakunda. Zanye imyenda. Nuko niko yanze. Zana hano, ntabwo wagenda. Queen, mbabarira unyumve ba. Nakubwira ngo bugi, niba udashaka kumena amaraso ugasiga nkwishe ngewe, ndekura imyenda yawe. Ubu ufite n'ingufu zanyishe. Ntakwica. Queen, navuze ngo ngapanga ntabwo nshaka aho si ni ibiki mwuka byara. Ngamba twumvikane basi, byose tubikemure mu mahoro. Ahubwo ndakemura ibiki nawe mu gihe basanze ntayo ndwaye? Basi ngonde ngwiki. Baye gusanganya wenyine, rigumane wenyine, ubundi se uragira ngo yigufashe kugira ngo bitare? Basi twanzura iki? Nkora iki ngewe? Ukora iki kibi? Nagusabye nkora iki? Ko ntacyo wakora kugira ngo ngere ruriya. Ni ukuri kw'Imana, mbabarira, mbabarira, ndakwinginze pe. Ndabyumva, iyi ni sida. Tubanye imyaka 6 nawe wigeze wandura. Aka kanya wamenye ko urwaye sida, nibwo ndwaye sida, nibwo uri buyandure. Mbabarira, ndanavugisha. Ntayo nshaka. Sida ni iyanjye. Yigumane nyine wenyine. Nyine akanyigumane, tugume tubane. Tubana nanjye. We reka mbare Tubana n'ubwanwa. nanjye, ariko barahari abo muhuje sida, mugenda bashaka. Ntako data bura twataramye imfura mu Rwanda ngo manakire uyu mukobwa mugenze gute nishakiye mukunze. Ntabwo wacika gutyo gusa. Ntabwo wacika, buretse nk'uyu, buretse. Ndekera imyenda bugi, ndekera imyenda bugi, ndekera imyenda bugi. Garuka hano, garuka hano. Ndabyanze, kumbaza iki? Ako si kwintu, uragiye koko? Okay, ntari bigenda do, singiyi. Iwe iyo yanjye yo wayimena habaga hita umeze telefone, ubundi wari wayishyizeho. Meza telefone. Niba ariyo uhamagarira nk'indaya zawe. Meza telefone yawe. Ntayo nguhaye, urajya he? Unangiye. Bugi, mpereza telefone yanjye ntaragucura buntu. Kuko si ibi ni ibiki? Mpereza telefone yanjye. Ni ibiki ibi ngibi? Ntayo ndi bukuru. Mpereza Ku izina telefone. ry'Imana, ntayo ndi bukuru. Niba uri umuntu w'umugabo, ntayo ndi bukuru. Nawe Dushwane njyewe ubibone. Dushwane njyewe kugira ngo ubone yuko njyewe noneho. Niba ugiye, genda. Dushwane. Iyi ngiyi niba ukiganiraho n'indaya zawe, ugiye he? Nimpereze. Reka mbanze making sure ahantu ugiye, menye ngo Queen nishakiye tudasize tugabanya imitungo agiye he. Ndabyanze. Ntabwo ndi buguhe Ubundi telefone. kandi nureba Iyi ni kwashasha. inyundo njyewe. Niyifata. Nureba nabi ndagukubita njyewe. Ngaho basi genda nkuteye. Mpereza telefone. Reka mbanze nsige nkuteye inda. Mpereza. Reka mbanze nsige nkuteye inda. Nanjye nyumva niba utanyumvise, ntabwo nguha telefone yawe. Iyi nivuganiraho n'indaya zawe, ndakwiyama. Ariko bugi, ubundi ugira. Kansiga mbyimbiye mu rugo, kansigane mbyimba iyo sida, kirukanka ngo ntikarwaye sida. Why? Please call me, please call me. Kaburange buriya wabona njyewe kamera izamutse. White dent, white dent, we. Wabona kamera izamutse. White dent, utangwite iyo nyundo we. Akuranganga, uranganga. Erega kandi kankubise ku nkuta, kangoreye aha n'aha, kavuganye n'ikintu, hari ikintu cy'ikintazi ngo ni ibikokora, ni icyandera ngo ni icyatayiga cyo gatsindwa. Kera ni cyo mugiye kugenda communication. Naramenye amakuru n'ikigo. Yamaze. Namenye n'amakuru. Yaba isa n'ariko ufite. Shamana yanjye kavugira hejuru isambi. Wese uri kuvuga ahantu ubwo butugu nk'ubwakadugara, nta n'isoni ufite. Kwanza bugi, ni jyewe uba wakoroheye, kanze nkwereke. Ubushyano gusa. Yinganga ku buryo ndi bugukubita na. Ariko mwoka byanyu, icyakoze urabwira ku izina ry'Imana. Dore ngizi. Noneho warangira. Noneho warangira iki se kandi? Wari wigize kariya kajya. Mwiriwe rata. Mukomere cyane aho ngaho. Yego rata. Mumeze neza se? Turabo. None bimeze bite? Sha, ndabona urukundo ari urukundo kabisa. Ubu koko nanjye nzagira umugore unkunda nkawe koko? Nkuko bagukunda. Yewe, nanjye kureba bya byo by'ingurube. Nawe genda ubirebe, nta kibazo. Nawe njye kubona wafashe kuva ryari? Turashize none. Fasha bino bikoresho. Ngaho musigare. Yego mama. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Kwanza bugi, ni jyewe uba wakoroheye, kanze nkwereke. Ubushyano gusa. Yinganga ku buryo ndi bugukubita na. Ariko mwoka byanyu, icyakoze urabwira ku izina ry'Imana. Dore ngizi. None urangira. Iki se kandi? Iki ko ari wigize akara akajya ngo ugiye kunyica? Mukomere cyane abo ngaho. Yego rata. Mumeze mute? Turabo. None bimeze bite? Ngaho wose uri kujya kandi si wari wigize akara akajya. Mwiriwe abahana. Mwiriwe rata. Mumeze mute? None bimeze bite? Ndabona urukundo ari urukundo. Cyane nanjye kwifatira bya byo by'ingurube. Nawe genda ubirebe nta kibazo. Ubundi nawe njye kubona bafashe kuva ryari. Fasha bino bikoresho. Ngaho musigare. Yego mama.